Bwana sifiwe. Amen. Icyo nkunda nje mu buzima sinzi kuririmba. No mu gisirikare barankubitaga nananiwe kuririmba. Ariko kubyina tahonje imbere. Amen. Nizere ko mutankubita mwebwe. Shimi Imana ko nge mbakunda n'ubundi. Pastor yabivuze sino guma kuzani wanyu tabakunda. Amen. Hallelujah. Nubundi konda byiyumvamo ubutanzoza n'umuhungu wanje mumubone n'umusore mukuru umve n'umuntu umuvuze ngo karibu. Amen. Amen. Ibi mpankora gucya naje ndabiyegereje mu ikanisi wacu. Tuvuge ngo amen. Ko mwa musa ngaba batayishimye nibiki. Amen. Shimi Imana ko. Amen. Muzaze nzabakira. Nzabiyegereza. Uko ndakiranditse imbere yanyu. Nzabiyegereza. Ikibazo nuko muzirubura. Uziko kwiyegereza ukumvura nezere ukama wo kwirubura. Uwa washimye kwiyegerezwa kwawe hahandu. Shimi Imana ko mbakunda. Kandi kuzano so kuvuga ngo nabuza yandi makanisa nojamo. Hari umuhungu witwa Byiringiro mu Karingi ni inshuti yanje niwe wantoje gusenga. Nubu yaza mpamagara ati duhurire kuri ensemble. Ndamubwira ati hari ahantu navumbuye ni mu gahisho. Agaisho ka Yesu. Amen. Niyo mpamvu namamunanira. Ndabongore kanze tubane namwe mu byiza. Iyo mpamvu ndabakunda. Nimba mutanankunda birabasha. Nge nzakomeza mbakunde kandi nzokomeza nzi. Nimba nzoza. Amen. Ari kuzikuvu muzaruha mu nkunde buke buke. Pole pole mbakubita isengesho. Isengesho isengesho muruhe neza mutore kujinga izayanga nkakanya ninka yiriza muzaruha mutore tuje kuri network imwe kandi koko ndaza kugira ikiraro nukuri nimba ari imana dusenga nzanza rugusenga imana twubaka ikiraro ibintu bikomere je ko ndabona ibindi mwebwe mutamubona. Amen. Si gitangaza yuko twozokora na Pasaka turi kumwe namwe cyangwa Pentecoste. Umva wa Kristo kuntara abana beza. Keri bo barishimye. Amen. Mwazaga gukubita amashi mukabaza mugareba bari. Amen. Amen. Mucungaji wavuze ijambo ryiza. Kandi iyo jambo wabwirije ryankoze ku mutima pe. Itorero ry'ubunyine rigeze kure. Rigeze mu kaga. Amen. Ikimbagurukije gushima no gushima ni ndangiza. Nimumpa umwanya ndatarama mu gisirimba kimwe nsengera abantu twabanagiriye pfu. Mwababyeyi mwe ntimubazi. Ntimubazi ariko ntabo mvuga. Ukabanebwe benshi hano muri Kasarani. Hafi ya 89 ndabazi. Nukuri ndabazi pe. Kuko hari benshi twabanagiriya ariko kandi je mba mfite umutwaro wo kubasengera. Urubyiruko ruri mu bintu bidafatika hano inyuma ni benshi cyane. Kuko mucungaji aravuze ngo nimba tugiye mu mirimo twa dutanga icyacumi. Kandi bacungaji mubwiriza abantu gutanga icyacumi. Kuko umuntu wese udatanga icyacumi ni umwibyi imbere y'Imana. Amen. Amen. Uzi kuvuga ngo ugiye gutera protector telefone yawe bakayikwaka bakanagukucura ibyo byose birashoboka ariko kandi kubera Imana kubera isezerano ry'Imana yatuzanye muri iki gihugu ugataho gaca ahantu banigiye abantu ugataha ari amahoro shima Imana mu by'ukuri kubera ko mbakunda ni nacyo gituma mbona ko ngomba gushima kandi ganana bisabye administration ndayizi. Shimi Imana cyane. Kuba Imana ikomeje kudutiza umwuka
w'abazima nje n'umugore wanje n'abana narababwiye ngo mfite abana bangahe Imana ibahe umugisha mfite abana umunani kuko nabyaye kandi ejo bundi ku munani rero nari nsanganywe barindwi ejo bundi Imana impereza uwundi tuba abana umunani na nyina w'icyenda nanje w'icumi amen amen uko ndimukubita amashyi amen urumva imana idutije abantu bangana gutyo kandi no babwira ngo twaje muri Kenya turi abantu abana batanu hani mpereza abandi batatu iyo mana yabikoze bameze neza abo bana sinoza hano gutarama mu nzu hatagenda neza ibyo byobaho rwarukinga babiri ako pasteur wavuze neza bavuze ngo abantu bariye barahaga ngo uko baranirwa kwisheganya naje nasize mu rugo bariye batabesheganya ako ako kantu gafite ikafukozeho amen uko se uko mvuze nabi iryo jambo rifite imbaraga kuri nje tiwosiga mu nzu batariye ngo numaruze gutarama usirimbe hano bikunde ako nshima imana ko yabikoze uko kundo rero kuri icyo kintu ndabasabye uyu mucuranzi ushiremo imirya yose ibaho ndebere soliste wiwacu soliste uyu ni umucuranzi uzuducurangira iwacu muramuzi ariko yego uba nkuncurangira imbere y'amateraniro yego ndabasabye uyu azaducurangira iwacu imbere y'abungeri mu by'ukuri kw'imana uyu musore imana iguha umugisha kandi bimpamvuga sinza mbivuga iwacu yego kandi ntugire isoni z'aba bantu yego muramuzi uyu musore ndamukunda sinza mbona ko ari mugufi nza mbona ko tureshye n'ukuri kw'imana tuvuge ngo amen amen tugire uki haleluya mwebwega muri abakozi b'imana ntimubizi ubu nyine hari ahantu no kujana nkakubwira ati runguruka runguruka gusa muriye wo kumva amarira babagabo bamwe n'ibindi bibifanka byose birarunzaho ni ahantu mu kinogo ikinogo nyakinogo cashiriyemo abantu amen uzi uko hari igihe kimwe nigeze kuja ahantu reka mvuge gutyo wowe uramuhamenya ku mumama bita ngo ni wanjeri na mampaje mfite ibihumbi mirongo itanu icumweru kije gushira zirashira baranankubita imana tubabarire barankubita abanyakenya ho ariko tubwire imana ngo mana tugarurire abo basore uyu wowe uzi unzamura mu materaniro cyane wowe urabizi tubwire imana ngo mana kora kuri bari wowe ngo yagukozeho bigashoboka papa amen reka ntange harira ndeke kubatindira ariko uwo mutwaro mucungaji ndawo basigiye nimba udafite murumuna wawe wamanutse muri icyo kibaya hari uzi wo muri kariti uko ndabeshe aho rero soliste nankubitire nawe umpagarara iruhande wewe ni wowe uzi uburemere bw'aho twari turi si uko se mutawa pasta nciye bugufi mumba iyo ndirimbo asante kuko administration ni nziza iyo urenze ku itegeko uba wabyishe amen reka mwene data dushiriremo hari umupasiteri simpamubona umuza wambara amadineti uza wicara nkahariye nasuzumye kuko naje maze kuba uwa hano sinzi icyatumye asiba ngiye gutangarira uyu mugereho amen tuvuge ngo amen haleluya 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 bibiri zivuga ngo tutazogera tuzayitume dutume cyangwa haleluya imugi kandi n'umugore wenda ngo ntiyaje bataramiye ahandi asante bamwe noneho bari mu gafe imvura yaguye abandi bagemuye ariko kandi imana ibane nawe aho yagiye si uko se
reka ntange haleluya na urayitanga sawa bwana sivyo ako tieni tubona ko bari baraturenganyije twari twararenganye twari ako shitane no mujinga nukuri kwima amen tuvuge ngo amen duheleziwa haleluya nukuri twari twararenganye ibyiza zo mu rusengero nibyo byiza hari yahandi biriya nibya muda mudogo sana reka dutange haleluya nje nawe ngao haleluya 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 yesa shimi amen umuvandimwe nuko rakoze kumutima yanyibukije ahantu hamwe hari ahantu raremereye hagira imbaraga rwose je nabagiye kirekire ashobora kuba yaratangiye nyuma ya jahubwo je yasanzeyo je nabagiye kirekire ndahasi kandi nzi n'abantu babayo muvuze ukuri nzamubasengera je ndagiraga umutwaro uremereye pe kandi narasenze imana ndavuga ngo mana uzonkore ku mutima nishaka nzamugare ariko nzave hari ahantu ariko imana inkura akantu kamwe gusa nama ndwara ijisho n'injoro ngo buce mu gitondo inzoga zamaze zishira mu muri jeho nanumva ko zarangiye nijoro narasenze imana ndavuga ngo mana uzomfashe uzankore ahantu byibuze nzagira icumuro ndagera mu kabari uzi kugira imyaka 8 udasiba kabera n'umunsi n'umwe imyaka 8 udasiba kabera n'umunsi n'umwe urumva nk'icyo kintu ndavuga ngo imana izankoreho nzagire byibuze icumweru kimwe ntagera mu kabari ariko imana iza kunsubiza ariko isubiza muri ubwo buryo nyine yamisubiriza nagiye kikuyu hari kuwa kangahera sinibu ku munsi ariko uwo munsi nagiyeyo byahise birangira kuvuga inyota yahise ishirira aho ngaho ari itabi ari inzoga byose biza bishira navuyeyo ndi muzima sa n'umuntu uvuye umwana ucutse nazaga n'umwana ucutse kubera kuko nari imeze muri jewe ntiwari kumbona none se hano njye nasinda mu gitondo sa moya nkaba nasinze igihe nzibone nzibona saa 12 nkaba nasinze tunze yesu ashima Hallelujah. Amen. Angozeho. Nubwo utoyikorera ufita ingingo zose. Afite ijisho rimwe. Naje murabona mu kanwa nk'ari amagoro. Tuvuge ngo amen. Tuvuge ngo amen. Nukuri ko Imana nutayikorera gucyo ufite ingingo zawe zose zikwiriye. Kazi yako. Pastor. Ugoko murumva ko dushatse kubajyosha kugira ngo mwishime. Nukuri nutayikorera ufite amaboko akwiye. Cyangwa nyine nayo menya akwiriye. Kazi yenu. Tuvuge ngo amen. Ushaka ubuhamya naje kugira ngo sigaye mpenda abantu ngo ninyinyaga. Ariko naje nti nayo kubise kwibuye. Tuvuge ngo amen. Ariko ngo mutasubiza. Tuvuge ngo amen. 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 Uko murabona je dishimye kuba ndi nyinyinga na uke ariko kandi naragararije mugani wa barundi nilipinga kora ibidakogwa ndivuruvunza inza kwisanga naje mfite iyo mwanya amen uyu nawe zamugendeye gutyo ariko bene data korera imana ugifite ingingo zose korera imana umwanya ugushoboka reka duhereze haleluya imwe amen amen ariko ndagufashije duhereze imana icyubahiro haleluya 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 amen tuvuge ngo amen nukuri kw'imana gusa ibyo twatuvuga bibagere ku nyota wakwanga gukorera imana ufite amaguru yombi wanga gukorera imana bigishoboka ukaza ucumbagira hano tugire na ritimu ariko kandi nimukorere imana bigishoboka ufite bigishoboka amen tukandireho haleluya